Reka nongere mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda ndabaramukije nizere ko mumeze neza cyane. Nongere mbayikaze mu makuru y'imikino aba agezwa hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Nk'ibisanzwe ni amakuru tuba tuganira ya hano mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku mugabane w'u Burayi, ariko hano mu Rwanda akenshi tugaruka ku ikipe ya APR Football Club. Ni ikipe twahisemo twebwe kwango abakunzi yayo bakomeze kugenda barushaho kubona amakuru yayo bayabonere ku gihe kandi bayabona atavanzemo andi makuru yandi ma ekipe kuyango mukomeze gusobanukirwa nibi babikomeje gukorwa n'ikipe ya APR Football Club. Muri make ibiba bikomeje kuberamo muri rusange ibyo bitegura n'ibyo bategura muri rusange imikino uko ibipanze ndetse ni myitozo mu gihe cya transfer iho biba ari ibindi bindi. So nizere ko mwamaze gukanda subscribe special ubwo ndabwira abo bakunzi b'ikipe ya APR Football Club, ni mutarakanda subscribe nyamureka this is your time ukadufasha ukaduha iyo nkunga gakanda subscribe hanyuma natwe amakuru y'imikino arebana n'ikipe ya APR Football Club turabambere tukanikurikira we are the best YouTube channel in breaking sports news and breaking news in APR Football Club. So renizere ko mumeze neza cyane. So tujye kugana kuri ikipe ya APR Football Club, amakuru ni menshi cyane. Mbonero mbahikaze ikipe yaraye ikoze imyitozo nako kandi na inamazemo namaze n'iminsi irimo irakora imyitozo kuri uwa kane bakoraga imyitozo birumvikana umusibo umunsi n'uyu umwe gusa kuri wa gatanu hanyuma ku munsi w'ejo kwa gatandatu ruka zambikana ikipe ya APR Football Club muri iyi weekend izaba yagiye irubavu gukina n'ikipe ya Etincelles. Ni umukino ukomeye cyane barimo barategura bano basore ba Darikonovic. Umukino ukaba uteganjwe nyine kuri iki cyumweru. So ubwo rero tugiye kuganira kuri ikipe APR turamakuru akomeje kuyivugwamo muri rusange, ariko nanone tunibanda kuri iyi myitozo cyane ko ndabizi ko namwe muba muyikeneye cyane. So APR rero inkuru nziza irimo nuko ikipe abasore bameze neza cyane, nta kibazo na kimwe. Ewan kuva kubazamu kugera kuri ba rutayizamu bose bameze neza cyane. Hanyuma ikipe ya APR yakoraga imyitozo barimo baritegura ikipe ya Etincelles kuri iki cyumweru. Ni umukino wabo wa mbere bagomba baraza kuba bakinye muri shampiyona kuva yatangira. Anima ikipe rimwezi ko amaze gukina imikino myinshi, APR yo iraza nyine guhera ku ikipe ya Etincelles. Ni umukino APR irategura mu buryo bukomeye cyane. Ni umukino wa mbere, ni umukino wavuze byinshi, ni umukino abantu benshi baba bategereje kureba biraza kugenda gute. Noneho cyane cyane kuri Club Giant cyangwa se ku ikipe nkuru, ibitegerejwe n'abantu batari bakeya bibaza batari se biraza kugenda gute. Ikipe APR nimba twarayibonye muri CAF Confederations Cup ikina kuriya, tukayibona mukino wa gishuti n'ikipe ya Simba Sport Club tukabona ikina kuriya, tukaza kwibona muri CAF Champions League nabwo ikaba ikina kuriya. Noneho igarutse gute muri shampiyona kwitegura? Ese iri tayari yo kongera kukimanika cyangwa birazagurana n'andi ma ekipe yarushijeho kwitegura cyanse arayizi kari ikipe ikomeye cyane ziba zigomba kwitegura mu buryo bukomeye cyane? Bano kavati rero tutegereje rezilita APR atsinda inyagiye cyangwa se iranganya cyangwa igarikirwe hariya cyane ko ibi hari irubavu kuhivana biba bigoye cyane bitewe n'ibibuga byaho bimenyerwa cyane n'amakipe ahakinira n'ahitoreza. Nawe wundi ugiye uri umushyitsi biragorana kuhatsindira. Ubwo rero APR bijyanye n'aho imaze iminsi ikinira imikino yayo mu bwatsi bwiza, ewan no gutaya tukareba ko irubavu biza kugenda neza. Ubwo rero
ikintu nje kubwira abakunzi bayo ndeka mbabwire ko nabwo ba perifite iriteguye imeze neza cyane ndetse rwose abakinnyi baravuze bati ubwo tugarutse muri championnat ibi tugiye kubigira ibyacu tubifate nk'ibyacu rwose championnat tugiye kwishira twebwe ubwacu tuzajya tuyitegurira abatoza batarinze kuvunika batubwira ibintu byinshi urumva bati iyi ni championnat nabwo ari amarushanwa mpuzamahanga na amakipe tugiye gukina nayo dusanzwe tubana nayo turayazi buri ekipe tuba tuzi kuyitegura tuba tuzi uburemere bwayo buri naho imbaraga zabo nkeya ziba zishingiye ati rero ni ibintu rwose tutavuga ko bizatugora bamwe mu bakinnyi rwose b'ikipe ya PL mu myitozo bagenda baganira nyine bavuga ku buryo biteguye nyine iyi championnat hanyuma nuko nanone n'ubuyobozi bwaraba uhumurije burababwira ati mwarakoze cyane mu ati nubwo bitagenze neza ibyo twifuzaga ko wenda twahita tureba ko tugira mu matsinda for this time ariko nibikunde turabashimiye cyane ko mwitwaye mwatanze byose kuva muri Sekafa mu mikino ya gishuti igiye itandukanye mukajya muri CAF Champions League nibigende neza atari kiriya kipe ubutaha tugiye gukora ku buryo tuzayisezera mu buryo bworoshye cyane ati rero iki ni cyo gihe cyo kugira ngo twite noneho kuri championnat kandi duhere ku mukino wo kuri uyu wa gatandatu dufitanye na Etincelles so ndagira ngo njye nibariza abakunzi b'ikipe ya PL Football Club mumbwire muri comment uyu mukino muwiteguye gute ikipe ya Etincelles izaba yakira ikipe ya PL Football Club Etincelles mu bibazo byo kudahembwa kw'abakinnyi bivumbuye gukora imyitozo ni ikibazo cyane mumbwire muyiteguye gute nk'abafana b'ikipe ya PL Football Club se umukino muzajya kuwitabira stade izaba yapfutse yakubise yuzuye hanyuma nyine sinzi iki nicyo gihe munambwire na prediction mwiteze kubona muri uyu mukino APR yanyu mukunda cyane kandi muri benshi muba munizeye ko bakora ibitangaza murabona izatsinda ikipe ya Etincelles ibitego bingaho umukino uzarangira gute muri rusange so mutange ibitekerezo mumbwire amazina naho muherereye nk'ibisanzwe nyine ibintu birushaho kugenda neza cyane niba uri inshuti ya APR Football Club ariko nongere mwibutse gukanda subscribe hano kuri Sport Galaxy Rwanda twebwe tuganira kuri APR gusa n'ayandi makuru ni mayikipe tuvangamo kwa ngo murusheho gusobanukirwa so ubwo rero APR irahaguruka i Kigali kuri uyu wa gatanu kako APR ikintu kijyanye no ngo nuko ari mu Rwanda ngiragerayo ku munsi nyirizina oya uyu munsi irakora imyitozo kuri wa gatanu urumva izahaguruka ku munsi w'ejo kuwa gatandatu mu gitondo berekeza nyine i Rubavu kuwa gatandatu nibagerayo muninkomo bagiye mu masaha 12 mu masaha 4 gutyo saa 5 zishyira saa 6 baba bagezeyo bakaruhuka mahumbezi hariya i Rubavu bakajya pisine bakoga bakamererwa neza ewana bagakora imyitozo ku buryo ku munsi nyirizina w'umukino bamaze neza cyangwa ndavuga ku munsi wo ku cyumweru urumva ubwo nyine APR ingamba zirakomeje bari kwitegura bavuta uyu mukino tugomba kutsina uko byagenda kose kuko barabizi iby'andi mayikipe arimo arakora cyane ubwo navuga ikipe ya polisi mvuge gasogi n'andi mayikipe arimo aritwaramo neza yo na Rayon Sports isa nk'iri kugaruka ubwo rero bakavuga bati turi ku mwanya wa nyuma ariko tugomba kubikora tugashyiramo imbaraga tukazamuka tukongera nyine natwe tugatangira tugahera mu myanya y'imbere ku rutonde rw'agateganyo rwa championnat
So ubwo rero bakunzi b'ikipe ya APR Football Club nayo makuru arimo ajyanye n'uyu mukino nyine wa Etincelles ndetse n'ikipe yanywe APR Football Club bakomeje kugenda avugwamo n'umukino nabwo turabona abasifuzi bazawusifura ariko any updates zikomeza kugenda zigaruka kuri mukino turi hano nka Sport Galaxy Rwanda tujya bagezaho hanyuma rero andi makuru akomeje kugenda avugwa muri PR wenda nyanyuzemo nsoza ariko ndagira umwanya wayo ikiganiro cyari cyo kuza kuyagarukaho hari byinshi ukomeye kunyana bivugwa ko ari bamwe mu bakinnyi b'ikipe ya APR Football Club bashobora kwirukanwa muri ikipe nibyo koko barahari ariko hari amazina bavugwa ariko bona ko rwose bigoye ko yava muri PR ariko ari nandi rwose agomba gusohoka hanyuma ku kijyanye n'umutoza nacyo kirahari cyuko ashora kwegura igihe uno mwaka w'imikino waba urangiye maze kureba umusaruro avanye muri shampiyona kuko indi yose bari bamutegerejemo yamaze kugaragara ko hari ikintu kitamushobokeye rwose byaramunaniye rero katashaka kuba afite igisebo ati contract bamaye kuyigeraho ndabona biri kwanga ati kansezere nsesa amasezerano turebe uko byagenda ariko nanone sesha amasezerano byamukomerana urumva kereka ari APR yonyine ibishirizemo imiyaga ikaba yamurekike akigendera hanyuma ravuga ko hari andi makipe yo mubara bamwifuza kwa ngo bamaze kubona ari umutoza mwiza ariko nyine kugeza ubu ngubu ibyo byose bivugwa muri PR mu buyobozi indani na makuru abivugaho hari nuko Darikonovic akiri umutoza w'ikipe ya APR Football Club kuri contract y'imyaka 3 bamuhaye bijya bibaho nyine abatoza bakagenda badashoje amasezerano yabo ariko kuri Darikonovic kugeza APR nta kintu abivugaho ze ngo aracyari umutoza wayo kandi na by'igihe kirekire ubwo bije tuzabiganiraho neza ariko ni case cyangwa se dosiye ndimo ndakurikirana ayo makuru yayo neza cyane ndimo ndabaza nabaririza muri APR aba no banje barimo nk'aba Tony Kabanda ntagerayo mwese nkamubaza nkumva uko ibintu bimeze ngiye kuba jangwana ariko we n'uwo mubafana sinzi ko ibyo yaba bifite amakuru menshi cyane ariko nawe ni umwe mu bantu nawe arakurikira cyane nzamucokoza numve ko hari amakuru yaba afite kuri ikijyanye n'umutoza hanyuma ku bakinnyi bo bapamu bashobora kwigendera bakwitonda rebaka bagatezwa andi mu bandi ma ekipe ibintu nk'ibyo nyine APR ikeneye kongera kwiyubaka umwaka utaha ikagura abandi bakinnyi ariko uyu mwaka wo nge ndumva nabo bazirukana ikipe niri yihari kandi nyine babona kigomba gutwara ibikombe byose bishoboka izitabira bikinirwa imbere mu gihugu muri shampiyona so ubwo rero ikipe ya APR Football Club soza nuko uyu munsi barongera gukora imyitozo kuri stade Mikirenga ari yishyorongi baraza kuba bayikoze rwose ngo yari saa 10 saa 9 gutyo bitegura ku munsi w'ejo kwa gatatu bahaguruke mu gitondo berekeza iru bavu mu mukino bafitanye na Etincelles no mukino kubahize gutsinda uko byagenda kose bagatangirana amanota 3 kandi ndakeka namwe ku bakunzi bayo mu yakeneye bikomeye cyane so ubwo rero APR yagarutse muri shampiyona igomba ni shampiyoni imenyereye cyane uretse Aliou Souané, Daouda, Ramftey, Mamadousi, Mohamadou Lamine Ba abandi bose iyi shampiyona barayizi ubwo Claude Aziko kuyitwara bimeze Pavel Nzira arabizi Yunus arabizi Clement arabizi Ishimwe Primari arabizi uwitwa Tadeo Luanga nawe nuko Mbaouma nuko urumva Baka nawe nuko
Ewa nyine ni benshi batwaye igikombe cya shampiyona ndetse nka bingahe biheruka bazi uko kubitwara bimeze. So sinibona APR itangiye gutungurwa nuko wenda andi ma ekipe ari kugenda itsinda igatangira gutakaza amanota gutyo uko yiboneye. Ibyijemo irabizi kandi irabimenyereye. Icyo musabwa nk'abafana rero nongere mbahe this message nuko mu rwose ikipe yagarutse irabegereye nabyo kwitwaza ngo transport ngo irahenze ibiki mugomba kwishigikira ahiri hose aho yakenye mu gakubita mu kuzura ewana mifanire iri ku rwego rwo hejuru kugira ngo nyine ibone ko abafana muri kumwe nayo hari icyo mushaka kibahereza kandi nabo iyo babonye abafana ewana batekereje byinshi bakaba bati aba na abakunzi bacu bakadasoka tugomba kubaha byose dufite nawo kandi nabo bifuza ngo bakomeze kumenyekana nk'abafana bafana ikipe nziza kandi ikomeye ibaha ibyishimo. So ubwo namwe musabwe ku zamuri kubibuga bigiye bitandukanya APR hose izakinira imikino yayo igomba gutangira itsinda ko ngo izagere ku mukino wa Rayon Sports bafitanye kuri 19 z'ukwezi kwa 10 iteguye neza rwose nta kibazo kimwe na gihari. So ubwo rero turi Sport Galaxy Rwanda mwakoze kwana natwe muri kano kanyo twari turi kumwe ndabashimiye mukomeze gukanda subscribe turabakunda cyane mukomeze kugira ibihe byiza.